Ndizera ko buri wese ameze neza nibyo tubifuriza nibyo twese twifuza nubwo hari byinshi duhanganye nabyo bishobora guhungabanya ubuzima bwacu ubuzima bw'igihugu iki cyorezo tumazemo iminsi ariko nagira ngo mpere ku bayobozi ba RPF bari hano Vice Chairman ntiyashoboye kuboneka Secretary General wa RPF ari hano komiseri ba RPF muri hano harimo n'abandi bayobozi ku nzego zitandukanye tukaba dufite n'urubyiruko rwa RPF urubyiruko rw'igihugu tuba twatumiye muri inama nkuru y'umuryango inama nyobozi ya RPF ariko twaguye kuyagura no kugira ngo tugire benshi mu bayobozi ku nzego zitandukanye duhurira hano tuganire dusuzume ibibazo bitandukanye tubishakire umuti dukorera igihugu cyacu dukorera abanyarwanda bityo dushobore gutera imbere nyine nk'uko nabanje mbivuga rero ibi ni bihe bidasanzwe ibihe by'icyorezo icyorezo kitugarije igihugu cyacu gusa ahubwo cyugarije isi yose dufite umugabane wacu kubitureba dufite uruhare rwacu Padiri Nahimana Thomas wiriho neza Now ndabona uyu munsi ibintu byakomeye urabona muri inama ko tumaze kubona Perezida w'igihugu Kagame uyu munsi yamyo wari umaze iminsi uri kwirukankamo uraza kwinyura he wakabyarawe Inama surabona tutayitabiriye natwe aba bantu n'urwenya gusa narinzi ko ari njyewe watumiwe gusa ariko sinzi ukuntu nkubiswe nk'inkuba ndakubonye aka kanya wadusobanurira ukuntu usakaye ahangaha kandi utatumiwe pari ahubwo se ko president yibagiwe kuduha ijambo rwose ngo natwe tuvuge icyo dutekereza nari nategereje ko baguha ijambo wapi abagabo sinzi ibyo barimo rwose byaranyobeye pe n'urwenya rukuru umukungu ubwo yewe ibi sinzi ibyo aribyo rwose ndabona sinakubeshye ariko bifite icyo bisobanura Freeman mugira ngo nabaswa ntabwo ari twebwe bari gusuka kuko bazi ko twabaciye amazi hari abantu bari kurindagiza hariya buriya maze iminsi mbitekerezaho nkavuga abagabo ko tubabwiye kandi bazi tutabakwiza zima buriya ntabwo icyo bashaka gukora kirahari rero kirahari barashaka kurindagiza abasirikari bazi imitima bakomeza bavuge ngo umutware wabo aracyahari bakomeze bumve ko atari imbehe mu gihe hari hari abandi bahungu babiri bashaka bifatiye ubutegetsi bari kwisahurira igihugu bagakomeza bagacura amavidewo baraga abantu ngo Perezida Kagame ngo arahari ngo arahari uyu nguyu wose uri kureba urabona ari we ko turi mu cyumba nawe uyu uri kureba wamubonye ndabona yari nyakubahwa perezida njyewe ariko sinzi nimba amaso yawe ndafite ikibazo buriya n'abandi baratubwira ubwo rubanda nyamwinshi ni ukuza kutubwira nimba namwe mubona uyu nguyu ari we
ariko nge naje nitumiye sinzi ukuntu Padiri Nahimana Thomas we abisakaye mu nge ntago nkubeswe n'impuba mubonye ntago narenzi ko yari buze kuba hari uyu munsi naje naje ku rutaro maze kure muri icyo cyuka ubu bugaragwa kuvuga n'ikibungo barabaruzi cyane bakajya bagenda ku rutaro naje nabarutse ku rutaro maze kure muri icyo cyumba ko mze yazutse hari rwose ndabona rero ubu ngubu sinzi binimba mbyiturujijo kuko ngewe ndi kumubona sinzi nawe nimba uri kumubona ariko wenda ubanza bishoboka ko baza kuza gukosora mata ino amadarubindi yacu ariko nge ndabona ndi kubona umuntu nyamuntu rwose sinzi rero Padiri wowe sinzi icyo uza gusobanura abaturage kuko wavuze neza yuko umunsi uzamubona ari imbere y'abaturage ubudusubiremo niwe wabivuze ku mugaragaro uribuka ibintu wari wabwiye abaturage hari ibitabo najyaga nsoma kera muri segonderi byitwa science fiction nkuko byita mu cyongereza bakarema ikiremwa bakagitereka aho ngaho imbere y'abantu neza akagishushanya mu magambo akagisoma akagira ubwoba kikantera ubwoba kikagira gute ari byo umuntu yitekerereje akabikubita aho ngaho none perezida wacu asigaye yarabaye fiction neza dore mu cyumba ntawe nabonye muzi muri aho maze rero ibi bintu ndabona bitangiye gukara cyane yego sinzi uburyo tuzabigenza kuko ntibizanshyire mahane ngewe kuko ndumva na nyako bakiri kuvuga reka Padi ndamubona ari kuvuga nubwo rwose tumeze nk'abari kumwubahuka aka kanya sinzi nimba witegereje nge ndi kubona ameze nk'aho rero rwose nazitegereje neza ngira ngo mbwire abantu rwose batureba muri kano kanya kandi bareba n'abiriya bari kubereka nta perezida ugihari abantu bagafata amafilime ya kera bagafata ibyo bazanye ngaho utega amatwi yumvira ibyo ari kuvuga batumiye abantu ngo baje kubabwira ngo ni inama ya FPR none uretse ko natwe twayitabiriye kandi tutarimo nabonyemo n'abandi bantu bo muri PR n'abandi bantu batarimo na kiriya kirango cya Repubulika wo kuba icya FPR narebye nta bari kutwereka filimi bari kutwereka muvi abantu baduhimbiye muvi yo kutwereka bari kubereka abanyarwanda imitima y'abanyarwanda igakomeza ikibirindura bakayoberwa ibyo barimo ibi bintu bikwiye guhagarara mu by'ukuri ibi bintu bikwiye guhagarara ibintu ni urukoza soni ngiye narwaye umutwe cyo kora ntababeshye kuko ndabona nacangamukiwe kabisa ntago nzi uburyo ibingibi nza kubisobanura kubera ko ndabona bitangiye kundemerera njyewe ariko ndakeka dukeneye kongera kujya mu mashini yacu tukareba nimba wenda uyu bitari deep fake cyangwa se wenda byaba ari umudabo kuko ndabona akoze neza sinzi rero nimba ari perezida nyaperezida cyangwa se noneho babashe gukoresha David neza ku buryo masque imeze neza ndabona ngiye kabisa ndwaye umutwe ndashaka ahubwo ko baza kunsuzuma wenda ntaba nisariye nanjye ubwanjye bose barambwira bati iyo nama se yawe na perezida noneho mwayikoze mwenyine ko twebwe batadutumiye nta nama yabaye ni muvi bari kutwereka ubuze gukoresha bwa bwenge bwawe ureba amashusho yari birumvikana abaturage ubu uzagira icyo utubwira cy'umwanzuro ariko nagira ngo abanyarwanda bari nta nama yabaye perezida tuba tumutegereje muri amerika abo iwanyu ese ntabwo abonye agera ku kibuga nanjye ubwo kare nari nagiye ku kibuga ariko sinamubonye ariko ngira gutya mbona banyibiye agasiri ngo ninze nanjye mu nama yabaye rwihishwa ubwo rero naje nirukanka nta ibintu nibwo nanjye nakubona agahangaha maze rero abanyarwanda ibisinzi ibyo ari byo Padiri Nahimana ari kubabwira ibye ndabona yahasakaye ntago nzi uko ibingibi tuza kuruca ariko ni ngombwa ko duhagarika imikino turimo kuko igihugu kigeze ahantu harindimuka kandi ni ngombwa ko natwe kweri tuva muri uru rujijo ndabona ni urujijo rutoroshye
Padi, tubwira kajambo kanye mwundi basi twisubire kujya guterura amakarito kwera ko ngiye ndabona nacanga mu kenshi nzi kindi nza kongeraho rwose. Urakoze cyane Freeman kuki ibi bintu bigomba guhagarara abanyarwanda bakaba mu rushijo. Ndabona iyi mikino dukwiye kwihagarika burundu burundu kuko abanyarwanda bakareka gukomeza kujya birirwa bareba amafoto, bareba movies baberetse, bahagaritse umutima uyu muntu aracyariho nta kibaho. Uyu muntu ntabwo akibaho ahubwo ejo mu gitondo itariki ya mbere yageze z'ukwa cumi ni ugutangira ibikorwa nyabikorwa abaturage bagahaguruka bakabaza bati wa perezida twikorereye ibikarito uduseke tujya yagiye he aho bari abahungu babiri bagasana n'uwitwa uriya witwa Kazura ntibaturogeye perezida bakamwica none bakaba bari kudukinisha muvi ni uguhaguruka mu gihe icyo gihe kandi abaturage bari kurengana akarengane kariyongereye ahantu hose abamotari abazunguzanyi abo kuri banyehe ibibazo abana b'abanyarwanda bari kurira abana b'abanyarwanda bafite ibibazo bikomeye iyi mikino igomba guhagarara ariko nta wundi uzayihagarika bariya ahubwo ndabona bibashimishije mace nk'iyi irabashimishije cyane ntibava ku izima abanyarwanda bihagurukira ubwabo bihagurukira bakwira bariya abantu bati stop rwose bihaguruke kuko ngiye byanteye umutwe kakanya kandi ndabona kereka natwe nitwigira abadabo cyangwa se natwe tukabisakaramo nubwo bwose nzi ko bata uyu munsi ntago ngiye bari banyemvise naje kuko nari mfite amatsiko yo koreho nimba perezida koko ari buze kuwasakara urabona twahuriye sinzi nyine ariko ubwo nyine rubanda nyamwinshi baze kutubwira nabo kuko ibi ngibi ndabona ngiye byancanga mu gihe kabisa yewe abaturage ntabwo abanyarwanda bamaze gusobanukirwa abagishidikanya si benshi cyane impamvu ngewe nsigaye ndireba bibiliya kubera ko mfite amakuru ntabwo ari ibitekerezo mfite rwose uretse ko imana wagiye udufasha utwereka uti dore ibintu si byo ariko amakuru atagiharimo ariko n'abaturage bamaze kubimenya basigaye babereka mu bingira bakayitabagura nk'ako kanya bakanyoherereza bikoreye bati turumiwe ese bamubonye mu yindi sare ari muri convention muri sare ya convention akaba no mu hirya hirya irusororo Gose ibyo bigomba guhagarara nanjye ndabyemeranye. Padi ngero ngiye kwisubira guterura amakarito sinzi iyo igihe uza kuza kuvira muri iyi nama ariko sahubwo ngo turongera dusubire ariko ndumva dukeneye kuza no kuvugisha n'abandi banyarwanda wenda mu zindi mpaka zirambuye tuze gushaka umwanya tutari guterura amakarito tubiganireho kuko ibintu ndabona dukeneye kubihagarika kuko rana naje ahangaha nigomye ibyo narindimo makarito yanjye nayasize ku muhanda ariko ibituze kubiganiraho n'abandi baturage kuko ndakeka nabo ubwabo tuze no kumva n'icyo baza kuza kuvuga naho ubona ingehe rwose ndigendeye Pade mugire umunsi mwiza urakoze nanjye mu kanya ngiye mu rugendo rw'impinduramitegekere ariko udutegurire pano nka yindi y'ubushize abantu bose bashaka kuganira rwose tuganire kuri iki kibazo kandi tuganire uko byahagarara n'uko abanyarwanda batangira ibikorwa nyabikorwa bakareka gukomeza kurangarira abazimu nibyo rwose Padi wirirwe rero urakoze cyane muvandi namwe rwose mwabibonye hakundi twabyongeraho ni ibi nyine ibi nanjye nacanga mu kintu turasubira.